urakoze cyane mu giswahili navuga starehe ariko ukuntu nabyumvise neza menya ari wowe bita rukerarugendo ntabwo utagera hose mbasaye kuringa umuziki kugira ngo dushimishe abantu badukurikirane hanyuma ikaze nanone Skizi murakoze cyane ariko buri uracyamenya gutonoma nka kera wajya kuvuga ngo kera ngo uratonoma nk'intare muri hip hop ushaka screen zishye screen iri hano nta kintu yawe nta kibazo pe kiraho twumve biri buterwe wenda nicyo mushaka ariko reka nze muri freestyle mvuga nti murakoze cyane kumikaze muri Contact TV ibisanzwe ngewe ndi umusangwa ntabwo ndi umushyitsi murabimenyereye muri flow nge ndakubita freestyle ndakubita beki bakambaza ibyare byo nanjye si bizi na mama wanjye byabimbaza nkamubwira ntabyo nzi kuko ni wowe wambyaye wakikwiye kumbwira nimba ari impano wankize mariko nawe akavuga ati mwana wanjye ntabyo nzi abashimye cyane Skizi reka nanone nongere mbaye ariko duhana amacenti uyu munsi ni n'umunsi w'abarasta hanyuma Albert rero reka twinjire twihuse cyane iminota yadusize twinjire kuri rino tegeko iri tegeko waryakiye gute nk'umuntu ufite media house gira ngo uko utangaza ibintu suko ibintu bimeze kandi si wowe wenyine nabonye kuri ya media zahise zibifata cyambere itegeko rirahari risanzwe riri muri code yacu y'amategeko yego kuva muri 2009 ryari rihari icyo RDB nabona ari mari sinzi niba ntababeshyera ariko ndibaza kari ukwibutsanya abantu gusa k'itegeko rihari kandi ko bashaka no gufasha abashaka ko when abibagiwe ko rihari ko guhera bifuza ko kugira ngo take ya mbere yo mu kwezi kutagira ko ushaka kwishyuza ko abifitiye ububasha uretse ko sinumva neza kuki bavugaga abifitiye ububasha kandi itegeko ryari risanzwe rihari ahubwo ahari bashaka no kumenyesha abantu ko hari ihuriro company society ko bayise Rwandan Society of Authors RSAU ko noneho iyo society ishinzwe ahari kwishyuza ibikwiye kugaruka mu bahanzi kubera ibikorwa basangiza na societe yacu je ndumva ko bitandukanye neza no kuvuga ko ngo ubungubu bagomba kuzishyura kandi nuko bahise bavuga media ariko nkuko abahanzi benshi babizi kugira ngo banabizi kuko barakoranye akenshi media n'abafatanyabikorwa n'abahanzi nabo ubwabo n'ubuhanzi do n'umuryango umwe ahubwo hari abandi bacuruza ako wamungani n'umunyamakuru nayo ninuza nawe abafite copyright exactly urumva nawe nanjye ubunzi guhanga exactly iki kiganiro kiraza kuba gifite copyright ariko nawe nka wa muhanzi bundi abantu bazi abantu bakonsoma ibyanyu kubona kuko nanjye ubungubu abantu bari kundeba kubona noneho rero twinjire ku bantu bakagombye kuba bishyura ibintu dukora sasa nikituma naingiza ahantu kuvuga ko ibyo ari byo byose hari abantu bacuruza ubuhanzi ariko abahanzi ntibabone ko babacuruza kandi cyangwa ntibabone ko ntibabone inyungu ivamo ariko babandi bacuruza babonamo inyungu iyo tuvuge boîte itavugirije umuziki yakora iki nta yafunga kandi yishyuza kwinjira amafaranga menshi kandi ibyo ari byose yaba menshi yaba make aracuruza ufite boîte ufite restaurant agura ibiribwa inzoga hirya hari umuziki uri kuwumva n'umuziki uba ariko ntabwo yawuguze kandi abikoresha kugira ngo acuruze urumva ariko hari n'abandi ngira ngo nshaka no kubigeraho so gukangurira
abanyarwanda na sosiyete tubamo ko bikwiye kugaruka nibura ku babikoze abahanzi birakwiye. So itegeko nta kibazo, itangazo naryo nta kibazo, ahubwo gira ngo ahantu hari ikibazo uko baje babivuga nuko iriya sosiyete ya RSI igomba kubifasha gukomera no kureba ukuntu n'abahanzi babyiyumva kuko nabo ubu buryo babisobanura wumva batabizi neza. Wenda reka tujye kuri Monsieur Skizi noneho banza uvuge nk'umuhanzi ibi bintu wowe wabyagiye gute, kuri wowe n'ibiki? Urakoze cyane. Iri tegeko ryabaye kuva muri 1983 2009 riravugururwa rishyirwamo ibintu bijyanye n'ibindi na digital and new technology za YouTube, downloading kuri za iTunes, muri za 1980 nta byari ntango byabagaho. Kuri twe nk'abahanzi mu Rwanda amategeko hari igihe abantu abagora kuyumva. Nanjye ndimo muri abo bantu, petre ko mba ntaragize umwanya wo kurisoma bihagije cyangwa se ntarabashe kuryumva barisobanura ngo ngire icyo ndikuramo. Iri tegeko ni itegeko rifite impapuro 267. Izo mpapuro kuzisoma kugira uzumve ni ibintu bigoye, yaba ku ruhande rw'umunyamakuru yewe n'umuhanzi. Iyo ugarutse ku ruhande rw'abahanzi, ni itegeko rije kurengera umutungo mu by'ubwenge. Iyo tugarutse umutungo mu by'ubwenge, marigero ko abahanzi baririmba aribo byitwa ko tujuru bari kuri top, kuko tujya muri cinema, muri teatre n'iki usanga abahanzi ba musique bose n'abahanzi, ariko abahanzi ba musique nibo bari kugaragara cyane. None reka tugaruke kuri wa muhanzi Skizi naririmbye indirimbo. Iyo ndirimbo ibaye hit, company zamuha amakontra, ndaririmba ndinjiza ibifaranga, ariko hari Albert wayanditse. Albert wayanditse uwe bitebye nawe ayifiteho n'ubwo muri rya tegeko nk'umukompoza. Itegeko ribivuga hiki, ribivuga ko nka Albert wayanditse muri kwa ibintu twabikoraga biri inverse. No kuvuga ngo umuhanzi hari ibintu yakoraga atari ukwiye kubikora, none hari n'ibyo yakorerwaga bikitirirwa we kandi atari ibyo. Harimo kuba nanditse indirimbo como producer nka Albert yayikoze muri studio, no tujye muri studio ngenzanya amagambo, hari producer wicaye arakina ashaka melody, avuga ati iyi melody niyo nziza, ririmba mu gutya. Ndaririmbye indirimbo ndayitwaye, ndagenda hitinze byitiriwe Skizi. Kandi hari producer JP cyangwa se Pastor P ntari kugaragara, hari Mr Albert wanyandikiye amagambo, nta n'urifaranga na rimwe abashije kuvuga. Icyo gerere itegeko rero riravuga ritya, mu gihe umuhanzi igihangano gisohotse, icyo gihangano kigomba kugaragaza uwitwa ko yakigizemo uruhare wese, ku buryo amafaranga niyo yabigiceri cy'ijana cyinjiye kivuye kuri icyo gihangano, uwakigizemo uruhare wese agomba gufataho. None rero nicyo kintu gisa nkaho abantu batari kumva, kuko twari turi mu isi yo kuvuga ngo turashaka hit. None this time tugomba kuva muri hit tukajya no muri business. Yes, business yakozwe, umuziki ukorwe nka business, utunguye two kwagizemo uruhare kugira cya gihangano kigaragara. Iyo mvuze umuziki, ubwo wenda naba bandi bashushanya, yaba ba filme, nabo bose rirabarengera uburyo buri muntu uruhare yagize muri icyo gihangano kugira kijye hanze, nawe agomba kugira uruhare rwe mu myinjirize y'amafaranga. Yego Skiza, aho ngaho rwose ndagukurikiye, urakoze cyane kubisobanura nk'umuhanzi ndetse no kumvisha abahanzi kuntu iriya tegeko rikoze n'ibice biririmo ko bireba umuproducer, umukompoza, watanze melody n'ibiki. Ariko noneho hari ikintu usorejeho ngo byabaye business. Albert, reka mbigarukeho nanjye mu buryo bwa business ngwandi ijambo. Ubundi amasosiyete hano hari ukuntu mbibona, hari amasosiyete menshi yacuruza ibintu biri digital, nkacuruza ama-screen, amatelefone, byose ni ibintu bicamo umuziki. Utarajya hari kuko nakubonye uje najya ngo tugaruke gatoya kuri Skizi, kuri aho arangiza avuga ati business, aravuga ati business. Wari ugiye kubijyana ahandi kandi bifite ukuntu bihura no kuvugura itegeko muri 2009, kuko ubundi itegeko zisazwe riri muri system y'amategeko. Wa mugani mu Rwanda abantu no kumenya umutungo
ubwenge imvo n'imvano buriya royalties nk'uko babivugaga intellectual rights navuga kari revenue yaje kugaragara mu gihe hatangiye kuba ubucuruzi bw'ibintu by'ubwenge nyine ni nk'umusoro w'ubwenge kuko royalties ni revenues ebyiri zitandukanye buriya kuko ushobora kuba uri umu artiste bagucuruza ugakora disque kera bikira ama disque records ukabona uko bacuruje disque ukabona nawe ayawe producer akabona ye ariko noneho yakinwa cyangwa bayikora hakaza wa mutungo w'ubwenge ukajya muri intellectual property umuntu wayanditse amagambo ijwi byose abo bantu bose barimo ariko urabona ko nukubera ko bacuruzaga none abantu bakibaza uko inyungu y'ubucuruzi uko bayisanye uko bayigabanya niho bituruka byose so twebwe mu Rwanda rero kuva haje itangazamakuru yikorera itari ya leta nibwo haje noneho ubufatanye kubera ko abahanzi babaga muri itangazamakuru n'abahanzi bazanaga indirimbo cyangwa filime cyangwa ibindi urumva bakorana bigatuma abantu noneho batangiye kubona ibyabo atari ibintu bivuye i Bugande za Chameleone cyangwa za Nigeria n'ahandi tukagira abacu babaye abastari tabanya risanzwe ihari ariko none kubera gufatanya itangazamakuru n'abahanzi twagize nibura ubungu class y'abastari bakunzwe icyabuze rero kuva tutangira navuga ni iyi system icyabuze ni ubucuruzi ntabwo haje abantu begera abo bantu bati ko mukunzwe n'abantu benshi kuki ntabavanamo akantu no kuvuga ko nakora amasede nakora iki ariko ncuruze iby'abantu basanzwe bakunda kubera kutanacuruza rero hari abandi bantu bahise bacuruzamo wa mugani nk'uko bivuga urebye neza screens telephones flash disk computer n'umubare wo kuzishaka wariyongeye kubera ko usigaye ubona ibyo bintu ukunda usigaye ubikamo aho ko kera yafite imyaka yawe nago kujya mu magazini nkagura ikintu kifatika nkagura disque nkayizana mu rugo ashaka kukagashinge nkumva nishimisha ariko ubu ngubu ndaguhereza kuri WhatsApp ntaho wagiye kukigura nanjye nta nagiye kukigura donc ariko babandi baracuruza iyo disque kandi n'umutungo wabo wariyongeye kubera iby'abahanzi hari abantu banadufasha kugera kuri ibyo bintu tukabigera kona ku buntu ariko kubigeraho bagatwishyuza ni telecoms so kandi n'umutungo wabo ugenda wiyongera kubera ko ubushake bw'abantu bugenda bwiyongera so nukuvuga ko abo bose ntawo bavuga ni nk'abo badahari kandi nkaho bitabareba kandi aribo bacuruza amafaranga agaragara kurusha abandi bose oh la la Monsieur Skizi icyo kintu tugikomereje wowe uracyumva gute yego urakoze mu bushakashatsi buto nakoze ndi umwe mu bayobozi ba union y'abahanzi bakora moderne nka first secretary wabo nagiye nkora ubushakashatsi banaje no kudusura mu gitangazamakuru nari ndimo ngira mbabaze bishyuza bate bishyuza nde no mu bigo by'itumanaho bikomeye nabo bazishyura ngo hari ibyiciro bizi uwitwa ko akoresha umuziki mu bucuruzi bwe akora azishyura yaba amahoteli yaba ibigo by'itumanaho utubari amasaro de coiffure za coiffure bose hari uburyo nabonye bazabaforfeta kugira bishyure abo ngabo basanzwe bazwi turi kuvuga noneho ku bana Ruberi yaravuze bacuruza ibyo bintu by'ama flash disk mbese ibintu byose no kuvuga ngo icyo gihe itegeko sinzi ko harimo ingingo igenga imikorere cyangwa se imicururize y'abo bantu uburyo bacuruzamo za flash disk kuko flash disk ashobora kuba ati nzajya ntwaraho dokima ziri muri Microsoft Word na PDF gusa
ariko system ihari puro niyo ugiye i Burayi cyangwa muri Amerika CD zishobora kuba zitakigurishwa cyane abantu bagura umuziki online ni system bashyiraho urugero inyarwanda yagaragaje uburyo icuruza umuziki online ibyo ni ibintu muri ministeri y'ikoranabuhanga bashobora kuregulatinga nkuko bashobora gufunga WhatsApp mu gihugu bagafunga Facebook ni nkuko zino system cyangwa se izi application zose ushaka kudownloadinga umuziki bashobora kuzibloka bigakorwa muri cadre ya business ngo niba umunyarwanda sohoye indirimbo ashaka kubikora nk'ubucuruzi ya label abarizwamo ika-uploading imiziki ubundi kamamaza ko niba ushaka kugura ngo utunge muri telefone yawe flash disk yawe se cyangwa ku giti cyawe muri laptop yawe ugomba gushyiramo visa ukawudownloadinga ukishyura n'amafaranga 300 cyangwa 500 y'u Rwanda ku ndirimbo imwe n'urugero nkuko inyarwanda bavuze ko bari kwiga iyo application bazafasha abantu so nukuvuga ngo urumva umuziki rero niba utangiye kujya muri cadre ya business birasaba ko none tugira aba expert inararibonye muri ibi bintu ni cyo kintu mpora nibutsa abantu ko nitwijugunya muri iyi industry cyangwa muri business tudafite abantu bari budufashemo bafite ubushobozi mu by'ubwenge kubitwigisha no kudufasha gukora management yabyo haraza kuvamo reka nkoreshe ni akavuyo rivugitse nabe akaza kuvamo ibintu kutumvikana ibintu bidasohoka okay skizi wenda ibyo ngibyo kuntu bisobanura abantu benshi bari basanzwe babizi uburyo ushobora kugurisha umuziki cyangwa abantu benshi bakoresha iTunes uburyo bushobora kubonaho umuziki ariko none Mr Albert Mbanza hari rejection afite ku bintu uvuze si rejection nagira ngo nawe yibuke ko kubera amajyambere twavuguye itegeko n'ubu aho tugeze twarenze hahandi twari turi bakivuye itegeko nibyo narimvuze ntabwo biri mu itegeko nikituma nk'abahanzi navuga ko umuntu akwiye ko advocatinga no kubwira RDB kubidufashamo mpamvu bivuga akiri disc records wabonaga intellectual rights kuri uko bakoze imwe ukabona niba ucuruje miliyoni nka 20 nka za ba Michael Jackson cyagiye cya Thriller akabona utwe ariko ni nyinshi ariko mu gihe haje icyitwa cassette tape hagakurikiraho CD haje impinduka abantu baravuze bati ntabwo tugiye kuza tureba icyo abantu babikamo tugiye gufata flat fee CD yose ikozwe muri CD plant aho bakora ama-CD bazajya bishyura amafaranga runaka runaka bakawujyana mu isanduku y'ubuhanzi donc hanze hari ubucuruzi hari na manufacturers y'abantu bakora ama-CD cassette zararangiye ariko CD okay noneho kubera ko haje indi generation ikurikira ni smart CD nawe ukikoresha na CD umuntu kandi CD yari ntoya ariko muri smartphone hashobora kujyamo n'ama-CD ijana so aho ngaho niho twari dukwiye kubwira RDB badufashe kugira ngo kubera ko twe tudafite ba manufacturers n'abantu bakora ibyo bintu smart devices uretse positive bakora ama computer mu Rwanda ariko noneho import z'ibyo bintu nizo zikwiye kugira akantu kavaho kakajya muri ya sanduku exactly urumva aho niho kandi urumva kuko erega ibya iTunes n'iki byose inyarwanda okay fine ariko baracyari mu ntambwe za mbere ni ukuvuga ko harimo perte itego hari igihombo kubera ko bigitangira ugushakashaka kwishakisha uko bazajya bacuruza n'iki byo biracyari bike kandi abantu bakonsoma anini na benshi so nikituma nihutira gusaba ko abahanzi babitekerezeho neza kugira ngo RDB ibidufashemo babigire case n'ikindi urabona telecoms wowe akenshi abantu batekereza ko ari ya ndirimbo y'uhamagaye umuntu numvisemo agakecuru uwo kito kwazabonamo ntabwo ariho hari imari ni kuri data consumption hakwiye kuvaho akantu
nako kajya hariya muri kese y'abahanzi igituma abantu bakonsoma iyo data ntabwo ari za email ntabwo ari za Microsoft turiya ni duto byinshi ni filime n'indirimbo za YouTube. reka noneho wenda tugere ku musozo w'ikiganiro kuko ndabona n'iminota yansize Skizi hari nama watanga kuri rino shyirahamwe cyangwa se ku bahanzi urakoze cyane habayeho kutumvikana cyane hagati y'ishyirahamwe abahanzi abanyamakuru ariko ibi byose bigaruka ku kuba nta busobanuro buhagije no gutegura abantu byabayeho uzarebe iyo umwarimu abyutse mu gitondo agahita aza ati mbahaye interrogation abanyeshuri bari tutomba ntiwaduteguje ntitwize urabona nibi ngibi niko byagenze kuvuga ngo ibiganiro birambuye nkeka ko bitabayeho kandi nibyo kuko ntibyabaye byarabayeho ntabwo itangazamakuru ryari kuba rirekarama bigeze ahangaha so dusaba ko ababifite mu nshingano babanza guhura n'itangazamakuru babasobanurira bihagije n'abahanzi birakenewe kuko hariho iriya shyirahamwe rishyirwa 2010 harimo abahanzi batangiye kuri 2013 2014 na 2015 akubwira ati reka da ibyo bintu ntabyo nzi niwe wundi umva kuri radio ati nge sindi kumwe nabo simbazi sindi n'umunyamuryango ariko ririya shyirahamwe ntabwo rije guhangana n'itangazamakuru cyangwa se ngo rije guhangana n'abahanzi ahubwo rije kugira ngo habeho ubufatanye no kugira ngo ibintu dukora bibashe kudutunga rya zina Sagihobe se kwa kundi utumira umuhanzi muri interview ati none se uri bundebe ku gakaske avuga ngo uramwishyurira moto birangire nawe abashe kwiteza imbere kandi ibi ni ibintu bizatanga akazi yego so ni ukuvuga ngo habeho ibiganiro RDB Minicom Minispoc RSAU RARC Rwanda Art Council bahure baganire kuko burya ibiganiro mariro kana vuga ati duhora mu biganiro ariko iri tegeko my friend rirashaka umwanya birashaka inzobere birashaka abantu babyumve kuko iyo bavuga ngo ni uruganda rwa muzika uruganda rwa muzika ruri mu nganda zinjiza amafaranga menshi cyane ku isi cyane rwose bayo gusobanurira abantu ibintu bijye ku murongo abantu bamenye ibyo ari byo intambara ziravuka no kuvuga mu magambo makeya Skizi ibi narimo aravuga ko hakagombye kubaho ubukangurambaga buhagije kugira ngo abantu bose bumve bino bintu noneho Albert turi kugera ku musozo wowe hari icyo warenzaho icyambere no iyo mu biganiro Skizi nabyo uzarebe neza kuko ari n'ikiganiro twahuriyemo uvuga ijambo risobanutse cyane no gukangurira abahanzi nabo n'abakorana nabo baba producers kuko urumva akenshi abantu batangiye bashaka hits gusa batazi ko harimo n'ubucuruzi batitaho ku bucuruzi aho rero ariko mu bucuruzi nabo bamenye ko niba abahanzi batagiye kuvuga bati cyakora njye nabahaye indirimbo zanjye ariko kubera itegeko ndashaka gutangira kubishyuza bibuke ko nabo bazishyuzwa ibyo iyo hit kugira ngo babone iyo hit na hit buretse ya hit wenda wabikonsoma abantu ariko iyo umuhanzi afite igitaramo iyo afite igikorwa icyo ari cyo cyose aza mu itangazamakuru ati mwa bagenzi banjye mugira icyo mumfasha iyo itangazamakuru nawe itangiye kubyishyuza nk'ari kwamamaza bya biciro uha MTN n'abandi bose sinzi umuhanzi uzabigeraho niba ashobora no kuyabona urumva so niho abo ngabo bagomba gukomeza kumva ko bafatanyije icyo gikorwa so cyane rwose ikintu nakongeraho ni uko experience mfite y'ibi bintu ni imyaka 30 hafi 40 nta na rimwe ndabona abo bantu baza kumbaza so ndi free ushatse ariko ntacyo curuza ni free advice niba ari byo mukeneye n'ubungane Albert ni icyo kintu twavugaga ko itangazamakuru n'abahanzi aba bantu bakeneye kubanza bakabicaza bakabahuza igishobora kuvamo hagati y'abahanzi n'abanyamakuru kikaba cyashyirwa mu bikorwa kugira ngo kuko abahanzi nibabona ko society irashaka itegeko igomba kurikurikiza ariko hariho ku rundi ruhande business ya media ntiri kugenda neza wenda on the other side wenda ntabwo bari capable ntibara tayari so mubango aho hantu hakenewe ibiganiro bihagije kugira ngo niyo habaho na exoneration runaka bibe bizwi kugira ngo impande ebyiri bibe fair uko bivuze
no mu itangazamakuru hari igihe dukorana n'undi muntu utanga serivisi tuvuge hoteli hoteli bashobora kuvuga ati mwebwe nimugira abashyitsi mushaka kubazana iwacu nta kintu tubishyuza namwe mukadukorera publicity ibyo no hagati y'abahanzi ariko bikaba byanditswe na media ikamenya ko itazacuranga biriya bintu burundu kuko hari igihe kizagera bagatangira kwishyura wenda n'urugero. Okay, none Albert tugeze ku musozo w'ikiganiro twagiranye ariko ngirekana mbere yuko dusigaranye nk'iminota nk'itatu uyu munsi ni le 11 mai. Le 11 mai kuri Albert ikubwira iki? Bob Marley, Robert Nesta Marley. Aha ni umunsi tumwibuka kuko ni umunsi yadutunguye icyo gihe apfa aragenda kandi akiri muto. Mbese urungano rwacu twamumuramo nka Yesu yakina we ari muto. So uyu munsi tugomba kumwibuka abahanzi tumucurangira. Muramucurangira biraza guca muri Nubian Gypsy? Nubian Gypsies of course kuko n'abasaza basobanukiwe na zose cyane Marley ni generation yacu. Okay, nk'umuntu wabashije kubona Marley amaso ku maso ni experience wamugizeho? Kuba umuntu n'igihe tubonana ahantu yarageze kubona ko ari umuntu usanzwe kuba iteka ibyo byose njye nabonye umuntu utekereza gusa kuvugisha bene babo kubazamura mu bitekerezo bikunde bishyira imbere nabo barevandike ibyo bagomba kurevandika no kubwira wamugani ari ikintu yakoze kihora kinatuma ngira iyo mbitekereje byibutse yafashe ijambo rya Haile Selassie yavugiye muri UN avuga kugeza igihe cyose umuntu abantu bazumva ko hari ubwoko buruta ubundi hazaba intambara mu gihe cyose abantu batumva ko ibara ry'umuntu ntacyo rivuze ko ni nk'amaso ye niba yafite ubururu niba afite so hazaba intambara ibyo byose ukuntu abivuga kandi niryo jambo yari afitiye bene babo bose baba kuri iyi si. Okay, hanyuma nawe nk'umuntu w'umuhanzi mu buhanzi bwawe Bob Marley niriye somo wamwigiyeho dufite nk'amasegonda 50 kugira ngo dusoze ikiganiro. Bob Marley wabonaga ko ari umuntu utarya indimi kurikije n'ubuzima bari barabayeho ni n'umuntu wagize uruhare rukomeye mu guhindura imyumvire y'abirabura n'abazungu bamwe bari bagifite ingengabitekerezo yo kumva ko abirabura ntacyo tuvuze. Afasha benshi abaremamo icyizere bibonamo ubumuntu nanone bwa bunyamaswa bugenda bubashiramo. So nukuvuga ngo umuntu ushobora guhindura igice kinini cyane cy'isi gikomeye cyategekaga isi cyica kigakiza uwo muntu ni umuntu ukwiye guhabwa agaciro gakomeye cyane. Noneho twagaruka no mu bihangano ubona ko kwisi hose ibihugu byinshi byagiye biyumvamo injyana ya reggae yaba abahanzi bamwe na bamwe atandukanye nanjye personally nayiririmbyemo injyana ya reggae ukabona ko ari injyana iririmba amagambo abafasha abantu kwiyubaka injyana y'urukundo injyana ituma habaho gukunda igihugu gukunda abantu urwangano rugashyira. So urumva umuntu dusigira umurage nk'uwo ni umuntu tuba dukwiye guha agaciro umuntu utarigeze ukubwira ngo anga umuzungu nibibi bagukoreye aho bavuga ati mukunde umwereke ko mugomba kubana marigre y'ibibi byose yagukoze urumva ko uwo muntu ni umuntu w'agaciro. Reka mbashimire rero bwana Albert mwakoze kwitabira CMC kandi nizere ko imiryango yari ifunguye umunsi nzongera kubakeneraho ku zindi ngingo zigiye zitandukanye ni karibu kabisa. Reka rero nshimira abatumirwa banje b'uyu munsi nawe ngushimire twe tubanye muri CMC cyangwa se Contact Music Cycle amazina yanjye ni Sengabo Jean Bosco aka Kiazo se Boskizo hanyuma kubanga bw'ibyuma nkaba ndi kumwe na Celeste kuri kamera nari ndi kumwe na Shafi ikiganiro CMC nakagaruka hanyuma ikiganiro nk'iki ngiki uzongera kizasubiramo ejo nk'aya masaha nukibona nk'aya masaha uzamenye ko cyabaye uyu munsi hanyuma njyewe tuzasubira kwa gatandatu ndabakunda cyane bye bye ciao I'm out.